Dr. Gatanga ratapende banzumbwire. Icyose kiri hagati aho ngaho mwebwe ni cyenge tumanye ne mutagenda. Ikibazo gituma ntavano rwose. Ntago twakigwe tugishakira kuri. Dore ngiki cyane ruhare rwanje. Iki kibazo nawe nacyo. Gende ikibazo gute? Kose ntabwo wareka tukaganira. Imbere ya murumuna wanje koko. Watuje. Cyose kiri hano ni ngewe. Reka ngusobanure rata. Uyu mudama amaze kunyeke. Nta kintu kizima ajya akura. Okay, reka tutoretse ibyo bintu. Hari ukuntu abantu babishyira ku ruhande rwiza kandi mu by'ukuri nabo badashobotse. Si byo rata? Eee, kano ni ukuntu. Kubona nkanjye. Bakuvumbuye wowe. Rata madamu. Tuza mugore we. Wose uroroshye. Ako se wacitse utonga wowe. Umva rata madamu. Uyu ni umuvandimwe wanjye turavukana. Aza aha ngaha yarambwiye ngo ashe kumara umunsi umwe. Ibisanzwe. Urumva? Byaramaze ukwezi. Arambwira ati jyewe umugore ubu ngubu basigaye yenda kuntu nsigaye ndyama hano hari ishoka hano hari umuhoro hano hari icumu hari ibyo hari umwami jyewe isha jye niko yambwiye ndakubeshyeye ariko nina koko ahubwo se ngenda kugira ngo kugira ngo nze hano naje nturutse niko kuntu cecekaho cecekaho ahubwo se kankubaze mu rugo mubanye ukwezi kose ntabwo yakundiye umugore uyu mugore wanjye ukuntu abanateye nabonaga babanye bya kivandimwe bya kivandimwe ariko hari ahantu Ahantu rata ndatangira wa mugabo sibyo ahantu ni reka manze nkubaze ubundi si cinze byiri zafata ni gute wazisobanura uzu nyumvira uno mugore uratangiye rata nigeze kuza nsanga uyu nguyu yatangiye kujya ngo mu matako ngari kumukorera massage za hangaha naha ni rwa rukundo ngira bakora massage gute wangureba hehe rinavunitse wavunika hanga hano hano mugabo yaragiye hehe mumbarise rata kora hanga mugabo yaragiye maze kubibona ariko ngenda naha mubera Wahabe umugore we ntago nange ni sinakubwiye wodi se ntago ndagura ikibazo tutanye ariko uragenda cyumva gake rata nyibwire ariko cyo naje kubona cyo nubwo tuvukana ntago ushobotse sibyo ntago ushobotse pe ariko ndashoboye ushoboye ndashobotse ariko ushoboye gutwara abagabo abagore babandi uzi massage namukoreye nayigiye muri Vietnam naramugiye na mu massage ntago ushobotse ndashoboye ndazamuka neza mu ntambwe hariya niko se wamugukuwe kazi nawe urabona tari pisa reka manze nkubaze ngahangura umuguku ngo bagukoreye massage ngo barazamutse ngo mu byano ngo barazamutse bageze aha uzukuntu afite amayasha meza wamwumvise afite amayasha meza n'ubwo arazamukaga nge ntagisha numvise abwo wowe wumvise ibintu bishya kwiye atanyibwirira kugeza hagati aho ngaho ibintu yambwiye nimba arambeshye ntabwo mbizi ariko ndatutagiye no mu bibazo byinshi cyane ubundi se tutagiye kure uramushyigikira kuko uri indaya hawe indaya wamwumvise ahubwo reka nkubwire madamu n'udasugira hafi barabikundanira nabibonye ndo ndabiyamya kwanza ngo mubanze mumenye ko muri mu rugo rwanjye muri kunyumva neza rata mata urumva njyewe kugeza hagati aho ngaho ndakumva mbese ubundi kuki udashaka gutaha Gore kusenge ikintu ndi kwibaza igihe twagende ntabwo turagera aho tugiye. Hasi ko twaje uninagira wowe wundi uri kubaza iki? Icya mbere cyo hano ngiye kukujyana. Umve ko ari ahantu hameze neza byo byo bibitinda. Icyo kurya, icyo kurya, icyo kunywa, ewana kwikoma, ehe kuku narasa imizigo. Umva bro nkujyanye Paris brata. Ndi byo ngibyo ndabyumva aho ikintu. Urabona rero nifite akarwara kuko nta muri kwezi ntararangiza. Nizere ko ari utuntu tw'udukobwa cyangwa utwari. Akumba kanjye kuryo nzajya nzano kari bahita nkatonoreramo shari mu bimenye ibyo byo ntibirugo bitinda aho ngukuye mu cyari ubundi we nkubyanya niba ari ibyo rero wakintu nitoraguri indege irimo abashoferi n'abagenzi n'ibikapu n'amafaranga ariko kondi si kugira ngo winjire yo muvandimwe ugomba guhera kuri mugondo zanje umese hamwe mbona harimo umukoruga tsirima hari ukuntu njye ngira gutya nkambara ibintu bya mugondo bigasa nabi ibyo kurya byo rwose ntwirwa bitindaho icyari cyo ntago nkujyanye mu cyari bwo nkujyanye muri presidence shyira umutima n'ese we ibintu babizanyemo rero by'amabugi yawe ngo kuyafura ngiye buramba numva umbabaje kuko ari ukuntu ujya kubona box ukabona box irimo udusatsi ifite ukuntu ahantu gutya munsi y'ikibuno habaye umuhondo iyo ngiyo ntago ngiye nayifura yampaye uzi ikivugishwa gutyo ndi nk'umuntu ufite ahandi hantu ho kurara ngiye nkujyanye ahantu hari ibyo kurya nkujyanye ahantu ho gutura n'uwo wewe icyambere kimama urashaka gutaha ni urukundo rwo gukunda hano na wanjye no kukwitaho no kukwitangira mwana atunga ingo ebyiri se atunga umugore agatunga n'umugabo wanjye ariko se wowe wibara mu bagore kuri iki cyagira aho ngaho wowe uri iki se mwana tuje mu gurufanga mu gusa igorata nyoko ni washinze naje kubibona nanjye na nyoko wivanga mu bibazo cyangwa wa mugabo we uranyumvira na nyoko wakubyaye nawe ni icinzi ahari nzi ko dufite ibibazo twenyine kumbe yonyu zarahiye gusa namwe rase byo byari ngombwa kahe nacyo he na ke nari bintu cyane twayoye nacyo wose nabo watuza nese nabo natuje utuza byahe ibibazo byabara birakureba none ibibazo byacu birabareka reka mubwire wa mugore we nawe umva mubwire wa mugabo we rero ndakwiyamye
gucunganwa n'umunwa wawe uvuga ibikwiriye bitakwiringira gute ubirebe shara ku ruhande wasoje naza utatuma nza kuzana bya bindi byawe bindi nabonye rada aya mureke sawarata kwanza nonona no kwinjika kuri mahanga nje simuje sinkigukeneye iwanje yewe reka ukire no no okay reka ndekere ibintu byo kwiyemera mu kwishimo uzuko bimeze ariko uyu numu numu mpaye koko ubu ntabe n'uyu mugabo musanira ikiziriko uhambire nongegero ijyana ariko banza umuntu ufitanye nje n'uyu mugabo ako kibazo mufitanye mwembe babiri twera kibazo mfitanye we utatwivangira mu buzima urabona nawe utangiye kuza oya umva nkubwire uno mugabo wanjye ni ndaya mbaye ujye umva ndaya wase suri ndaya cece kaho ba kuri ndaya ese ndazi kuvuga wese ndi kuvuga ngo cyano wanjye wamubona avuga ari umugore wigi ariko ibyo mwigira byose kagura mitako amahero umva ariko nakwereka ukumva nakwereka ahubwo ariho icinzi nkawe icinzi ni sachinzi ni maguru kurebe byoroshye sibyo maguruke mu ntangiriro mu filimo oya mpambwire oya mu filimo akose mu njyana n'uyu filimo usuye umuntu wajya kandi nzo nkwereke nuko bose sangegera se akose urumva wowe nzajya mbimese uhari nge none ninde uzajya upfurira akose ko mu cyaga suzuguro wowe nditoye ngukuye mu cyari mujyanye mu rukari ufite ubugambo ntazana uri kubukura okay nimba umva udashaka kuza nacyo reka twumvikane ugiye kubanza gutekereza kuno nzajya mpfurira ibaro ryawe mpfurira ryanje ubwo gasanga ngo na sister wawe nawe ngo numugabo we nabo ndaje mfuzinga ibintu barayemo ubirimo ngo ibintu ngo byigiki ngerekana cyo kuzereka ngubwire nacyo kugira ngo ngiye muri cundi nagenda nkabiwanye ibyo nakora byose kama kabaye amva kuntu binameze rwo nitwirwe tunabitinda aho byo kuninagire naho no kumasana utarabishyiraho ibyo no hirirwe ugira ikintu ngiye nzagenda nakumasa yampaye nka mfite za rubaga imande bro kemuzi n'ikindi twabanye neza nkubera umuvandimwe ariko na gicumbi rya rijyanye nguki nako ngiye naba akusiku okay ngaho nacyo massage yikuremo ibi ni byose ngiye mbigukorera okay ndatekereje ugiye kuzajya byibuza umasa nyine mushiki wanje n'uwitamasa ariko wo mumasa eh sister wakaba ari we masa ukajya umumasa se wumva sahubwo yuko utebere imwe kicinyira byiri ariko ikintu cyangwa kukubwira cyo uraramukumashe nuko muhandura amavunja pana kujya kumasa ngo nabonye ari abantu birwa babyonda nta ntago rugukara no gukura mu mavunja tugende done n'igipangu twakigezeho ngo icyugabanye amagambo shake tugende nzajya mushita ariko ibintu ndi kukubwira mureke ngenda je ngikemure hako ujye ndebera ndorera none ndorera we nuko muri kugiye mwebwe ndavuze ngo hano vuba harase nyine ibibazo biba muri noro ndebera none ndebera nka ziranjajwa none umva we namwe hanga hano cyose cyo ndabikemurira rimwe hano vuba dore mbese dore mumara iki kibazo cyanyu tutakigaruka nyuma twagira ataho banze nyibwira ikibazo ariko none mumbabarire mumfashe pe kumfite izindi gahunda madasi ibyo rata yego bimeze bite rata watubwira mu ncamake nagiye nkumenyesha yuko umugabo wanjye ukweza maze hano warutse cyamuzanye hano ntabwo twigeze tukimenya pe yavuze ko yahunze amashoka n'amapiki wangu ubwo rakaza mbwira ngo ndishinze uri inshinze nyinshi bro umva ubwire umugabo wanjye ni pati mugabo ayimini ni mukuru wawe ni ndaya ku rwego udashaka kumva wowe erega icyo cyo ndakizi nanjye icyo cyo narakibonye aho ni sawa njye nababwiye ko kuba indaya ari tara ni selo tana uyikura kuri nde shaka koso ko utubyara nako data wacu nako bana bifite yego ko nigeze mbimubonaho he wewe wabivanye ariko no kuba indaya nagari ikibazo ariko impano yose yagutunga usika ibyo bintu utunzwe n'iki wendura kaba indaya ariko utahe ni wawe ariko akahukana kubera uburaya bwe ndetse no kukujyana mu mutekano no kukujyana mu bayobozi mu murenge se mu karere ibaza ariko umuntu w'umugabo nk'uyu nguyu wubatse ufite urugo rwiza numva noneho ngafite ngo n'ibipango n'iki kubona ariko urarana n'uyu muzamu mbayibobo umuntu ufite ibipango ufite n'iki n'iki yambara ikabutura n'umupira aha bose ibyo nababwiraga iki kigabo ni imbwa mbi cyane uyu mugabo twirirwaga turarana mu cyumba kimwe bwirirwa mbwira ngo afite ngo amahoteli ahubwo se mada watubwiye neza uyu mugabo biriya bintu twemera nawe arabifite gusa inzu mvamo akumba kamwe kabiri na salo gusa narabikubwiye ngo ahisemo natwe uyu mugabo ko yahamagaye njyewe mu birwa bya mayote turi kumwe nimba uyu mugore arimo aramuseka yababwiye ko kuba indaya ni itara ndamushyigikiye nose ni mwaka mpamvu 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 ntabwo tujye mu magambo menshi cyane icyo rata nshaka gusaba sibyo numva ibibazo byajemo n'ubundi ibibazo ntahantu bitaba no mu rugo rwanjye biba bihari bikeya ariko ni byinshi ntibyitse waje gushinga ku bibazo byacu se kandi hari ukuntu abadamu bazanga njyamo mukuru wanjye mazikora ngaha nubwo uri indaya ntabwo ujye unareba kure ariko se wacecetse wa mugore inzu ibyara mwana na muhima ntabwo muri bamwe mvuga ko mbanze nkubwire wambeshuwe nawe
na kosheri. Wibeshye umpozeho na kano na gato mbere. Data ndagira ngo mbabwire ngo reba ino famiye yose bahangara. Iba muri uru rugo. Abantu bose umwe babiri batatu bane n'uyu nguyu nkagerekaho nino mine y'umugore nine y'umugabo. Giruti n'uyu nguyu twaje. Nandi muri. Wose araza bya. Ngiki? Ngombanze gute hano uyu muvandimwe rwose ngiye nkubwiza ukuri twarararanye turacumbikana umva muri interine aranga burira mfata neza numva uvandimwe ku mutima urumva nawe ubimenye wewe nubwo tuvuka na kicucu urumva uyu nawe umwungiremo mu bavandimwe dufite ni musaza wawe rwose urugo rwa rugize rogi kugakuru yewe we Uretse gatoya kuzamura urukamambiri mu maso ya Gitifu ni imyaka ibiri
ingana n'ihazabu y'ibihumbi 60. Urwagashya, mutabara urwagashya giti. Yes. Urwagara urwagashya. Nabyo byanditse. Nyose basi mwacu. Ave. Mwacu mu bizambara. Gufata gitifa amaboko. No gufata inzego z'ubuyobozi. Eba. Ugwa. Ipanaro yange. Nurese wayisanye akugukimeze. Uretse gato. Ipanaro yange. Uretse gato. Ipanaro. Mbo. Okay, mamurutse nje nago bino byaha nabyemera. Giti, naho kuri umuyobozi, kuri umuntu ubize, kujijutse. Umuntu araje. Iyi karamu sinongera kuyifataho. Ni wongere kuyifataho. Gufatira ibikoresho by'ibyo. Ako zigoza rikomena no kunyaga ikaramu. No kunyaga ikaramu ni kimwe gikomeye. Okay. Andika tubiri twa nyuma. Giti. Yongera nkuraho. Ariko kuza gusanga kugushinga urwa. Atagira hanaki. Nangizangaragi. Sawa, gukora kuri dosiye za leta. Nese n'ibihumbi 20. Ikindi cya. Sawa, none wowe ubumba tuganire. Okay. Reka ugere ku miteranyirize hamwe. Ariko se bwo gukora kuri dosiye. Umubare ni uyu, turamuhera fagitire rimwe. Ba 186. Gukagaye. Sawa. Giti nyimba ibi ngibi. Ntakira ngo babwire kwimurenge ngenge no kubimukamo. Nje ndimuka aho bikeye. Kwimuka si ikibazo. Uretse. Kwimuka si ikibazo. Aho uri imuka wishyuye leta. Cyangwa. Bari mu kiye cyangwa. 2016. Iki cyuko nakoze. Cyuko wahohote abayobozi. Nibindi byaha ntavuga none aha. Umugabo ari yenze. Ari yenze. Wumve. Sawa nta kibazo. Ubuse ngaho ndebera ngaho. Unye kwanya mu ingofero, anya mu ingofero. Warangije kwandika icya. Hagaze. I'm going to go to the house. Ikibazo kimwe n'igisubizo kimwe. Ntago nishyura. Good. Ibyo nabyo bya. Ntago yishyura. Ariko se nacyo ni icyaha, kutishyura nacyo ni icyaha. Nakubwiye ngo. Ako. Let's see. Ndabara kajugunye. Jena nakajugunye. Jena kukose, jena kukose. Uransubiza. Uransubiza. Iminsi twahanye yo kugira ngo uze kwandikisha abantu babaga ahangaha. Warashurabanikisha. Subiza vuba. Uretse. Gitifara kubwira ugacisha. Bitutu. Even now, mwarabiri. Umva we. Ko ikicumuro. Cyo cyo ya mere. Wo. Cyo cyo. Ariko. Mama musikara hagi. Aragi.